turwanye Hamani. Hamani watumanikiye igiti cyo kuzomara no kubambaho bazokikubambeho cyane. Naje ndabivuze mu izina rya Yesu. Ngurucira mukasoro gatwara harya nde mugatwara nyako iyo migani imigani y'abakera ariko Hamani agomba kubambwa mu kirangantego cacu. Hagomba kuba harimo ijambo idubu. Hamani wahagurukiye kurwanya M23. Ico giti Hamani wahagurukiye kurwanya abanyamurenge. Ico giti iyo migambi izogusubira. Hamani wahagurutse kurwanya M23 twirwaneho. Ico giti bazokikumanika. Iyo migambi izogusubira. Izo cyane. Izo ari wowe izofata rwose. Yambu bantu bacu yambu cyane bakunzi bari neza live TV turabasuje aho bukeye tubifurije igitondo ciza ndetse namwe bugorobye tubifurije umugoroba mwiza bivanye naho uherereye dore ko ubu nyine isi yabaye gutya bamwe babukeye abandi bugorobje abandi bakagoroba abandi bimeze gutyo niko isi yabaye cyangwa se niko isi imeze. Ndabasuje kandi mbifurije ibihe byiza amahoro mu mutima amafaranga mu kofi turabaramukije cyane kandi turabakunda n'ukuri muri abantu bagaciro ndetse n'abantu bo kuri Micheline Gatabazi ubu nyine no gushira abantu babiri namwe turabaramukije cyane mukomeze mukore subscribe mukomeze mudushigikire kandi dukomeze twamagane utugara turabamaganye mu izina rya Yesu muzona tsindwa mugende Satani yaratsinzwe namwe mwaramuyobotse ariko mwarayosha reka ntangire kwiyegereza uyu munsi no kuvuga kabisa cyane dukomeza no kwihanganisha abanyamurenge muri rusange ababuza ababo ndetse n'abari mu bihe bigoye cyangwa se bibakomereye mwihangane cyane ngo iyo urugamba rwasharira rwarushira turabakomeje kandi turabihanganishije. Ejo rero twari twagiye kugandarira intwari yacu General Rukunda Michel Makanika kandi nawe ejo wari uhari. Nari mpare ejo narakubonye nari mpare rwose twari twagiye nyine kugandarira intwari yacu ariko ikinyamurenge uzi ko kigira amagambo none hamwe umuntu azayumva ukavuga ese mbaye umunyamurenge ko nsigaye none bavuze kugandara no kunamira namantakara namantakara gusiga none oga nabajije umusaza twari twegeranye naramubaje ese muze kubaze gatoya iryo jambo kugandara bivuze iki none oga nje namamubwira ati njewe nzi inka itabyibushe niyo bagazavuga yaragandaye none ndamubaza ndetse sogoko urambabarira uramfasha ndi umunyamurenge ariko hari jambo rari insika yamubwira ngo kubaza ashaka kubaza gasubuswa ni byiza ngo kugandara ngo bavuga ko ari ukunamira ngo ariko ni byiza ko dukoresha indimi zacu kinyamurenge cacu urabiza no mu myandikire naco kundi kigoye erega nubundi ikinyamurenge kiragoye uzarebe nk'abarundi nabo tuvuga ururimi rumwe tugenda duhuza amajambo amwe n'abanyarwanda twese turahuje ariko uzumva uburyo twebwe dushobora kuvuga ikinyarwanda neza ngira ngo niho wakuriye hariya mu Rwanda naje narahabaye ariko umunyarwanda ntiyovuga ikinyamurenge ari uvuga ngo avuga ikinyamurenge hazazamwa akandi kantu kasa byamugoye niyo mpamvu uvuga ngo ikinyamurenge kiragoye kiragoye cyane ntuzumva n'abanyamerika ukuntu bavuga n'abongereza uzumva yakisa zabo ziba zitandukanye cyane umuntu azavuga akavuga ngo uyu muntu n'umwongereza ahubwo abanyamurenge abasaje dufite n'abanyabwenge dufite bari bakwiye kubishyira mu gaciro ikinyamurenge sinabonye uriya mugabo mu buryo kigishwa mu buryo candikwa mu buryo kigenda kigira amax atandukanye. Uyu mugabo wo hanze yitwa nde wanditse igitabo uyu mugabo Dr. Inde yanditse igitabo cy'ikinyamurenge nigeze no kubona ni Musinga ninde wasanga ari Musinga baraza kutubwira muri commentaire ababyibuka iwanditse kiriya gitabo none naragisomye n'ukuri ko Imana nasomye page ya mbere ndatakara wa magambo urayabo ayi wowe none narasomye page none ndavuga ndasubiraga ndeba titire ngo imisomere ngo ikinyamurenge ndavuga ati none ndagowe iki ni ikinyamurenge ururimi rwacu imisomere
iratandukanye. niyo tugiye uruva iyo bajaga kuba batetse nk'ibyo kurya nk'imyumbati bagaza babona gusomera aho bagiye kurya bakazana amata n'imyumbati kurya kutarumanga ngo dusomere. ikinyamurenge kiragoye ariko turamukije abanyamurenge bose, abarundi, abanyamasisi, abanyarwanda, abo nibo bantu tuvuga ururimi rumwe kandi tugiramo inshuti nyinshi, abavandimwe benshi, abenshi twaranavukanye. turabaramukije cyane, ni ukuri muri abantu bacu kandi turabizi kubera ko tuvuga ururimi rumwe, n'ubundi bino tuvuga baza babyumva. nza mbona ko muri komanteri, ariko ndebe komanteri hariya kwa Gatabazi Michel n'ejo bundi ngo njyewe ngo sindi umunyamurenge, ngo ndi umunyarwanda, ngo turabakunda cyane, ngo abanyamurenge muri abantu beza. Erega twese turi bamwe, turi bamwe, n'utwo n'ayo mazina yagiye ahindukamo ku bw'impamvu z'uturere abantu baba batuyemo dutandukanye cyangwa ibihugu, ariko turi bamwe cyane, turi bamwe, turi bamwe. nariko mbona bino ino na n'imirara bagenda bavugaho habe byinshi gana aba yavuye i Rwanda. Ninde utaravuye se? Bose niyo baturutse. Byinshi yavuye i Rwanda. Habe n'abakagara niho bavuye. N'utugarimfa. Aho nabongera bavuye i Rwanda. Nabo niho inkomoko ya bose bose barameze nk'igiti cyangwa umusozi. Umuntu wese agiye agira originale yiwe. Source originale yahaturuka. Inkomoko y'umuntu ibaho. Umuntu ntiyameze nk'umusozi nk'igiti. Uko nukuri. Urumva rero turi abantu bamwe, tugomba kubaramutsa kuko tuvuga ururimi rumwe, baranatwumva. Turabasuka kandi ugira inshuti nyinshi z'abarundi. Ahubwo hari umudamu umwe Imana imfasha ngo yumve kino kiganiro asubira mpamaga. Wamusevinze gute? Sinibuka izina rye, ninjoro naraye ndishatse iryo zino ukuntu namusevinze, urabona ko yampamagaye turi hano kandi muri studio. Ni nimenye niba narasevinze nyambaye, niba ntarayisevinze kugeza ubu naraye mushatse uko biranyobera. Ukuntu narinzi ko nituvana tuje kumureba nukuri, ariko kandi ukuntu yari afite icyifuzo cy'uko tugomba kubonana kubw'impamvu zo gusengera ibihugu byacu. Yego, so Imana idufashije natwumva asubira kwandikira avuga ngo nije mama runaka. byanciyeho cyane. Tugira inshuti z'abarundi nyinshi, tugira inshuti z'abanyamasisi nyinshi, iz'abanyarwanda nyinshi, turi abantu bamwe. Ejo rero narakubonye hariya mu kugandara mugani w'abanyamurenge, ariko abasaza baze bigisha abana imvugo nahatari uko turatakara. Ejo uriya munsi ejo wabonye gute ubwinshi bw'abantu bwari buhari? Umunsi w'ejo wari umunsi ukomeye, wari umunsi ukomeye cyane, ariko kandi abantu baje ku bwinshi. Habaye abantu bigenda binereka ibimenyetso bikomeye by'intwari cyane yacu General Rukundwa Michel. Nagiye mbona ibintu bitandukanye bikomeye, jewe nagerageje gutekerezaho uburyo abantu bitabiriye ikigandaro, nsanga iyi ntwari ni umuntu wari munini, yaragazutse mu bitekerezo by'abantu no mu mitima y'abantu cyane. Wari umunsi ukomeye ejo. Uzi ko nagerageje kubacamo hariya hanze hari huzuye, ngira ngo nanashizeho video ejo barayibonye. Hariya hanze hari huzuye, noneho ngira amatsiko yo kuja mu kanisa, iriya kanisa ngo ninjiremo ndebe nimba koko nta bantu barimo, nsanga naryo riruzuye. Abantu babanje kuja mu rusengero ruba ruto, abantu barasohoka baje hariya hanze mu kibuga, naco abantu baracyuzura, abantu barasura kandi baragaruka kubera kuburaho bicara cyangwa bahagarara, baraza binjira mu rusengero nabwo barasura baraguzura. Noneho bamwe bari kubakurikira ibiri kubera hanze, abandi bafuri mu kanisa ariho baba baguma gukurikiranira. Nanavuze atari ko uyu makanika ninjoro ari umunyakenya wampamagaye, umunyakenya w'inshuti yanje yarambwiye ngo abantu n'abakongo benshi ngo baba nyine ni inshuti y'abakongo cyane, umunyakenya mu bwoko buno bw'abakamba. Arambaza ngo mbabarire nkubaze ngo sinkwinjiriye, ngo umuntu bita makanika, twavuganye iminota 20 n'umunyakenya, umuntu bita makanika atese ni icihebe cyari kimeze gute, niko yambajije. Nanga ati kubera nimero z'abakongo zose ngira zose ko barandikaho ngo makanika ngo intwari y'abanyamurenge.
yarameze ndavuga ati ntabwo yari icihebe, yari intwari y'abanyamurenge, bamwe banavuga ko ari perezida wabo. Arambwira ngo sindabona urukundo ngo mukunze uriya mugabo ngo simuzi. yari intwari yitangiye gushakira abanyamurenge Ndamubwira amahoro. ati nawe ati makanika yabaga muri leta, twavuganye iminota hafi 20, yabaga muri leta afite umushahara mwiza, abayeho neza, arya neza, aryama neza, ari wa muntu udafite ikintu citwa ikibazo cy'ifaranga. Ariko kubera gusa ishaka rya bene wabo, ubwoko bw'abanyamurenge, Kongo irimo amoko menshi murabizi, kubera ishaka gusa ry'ubwoko bw'abanyamurenge bahabicwa kandi hakicwa abasivili, inzira karengana, abana bato, ababyeyi, abasaza, abakecuru, gusa ngo kubera ari abanyamurenge. Makanika aravuga ngo ibi ntabyo, reka inje kurwanira ubwoko, kwishira kwizana kw'abanyamurenge nabo bahabwa uburenganzira nk'abandi. Abapfurire ntibicwa, abahembe ntibicwa, abashi ntibicwa, ariko abanyamurenge nibo babicwa. Abanyamurenge nico kibazo muri Kongo. Nibwo Makanika nagerageje kumuciramo mu ncamake ibyo narinze n'ibyo nagiye nsoma, nagerageje Makanika abona ko ibi bintu bidakwiye. Aravuga ati reka ngenda noneho indya ubusa, imbeho nabi, ninjira ishamba, nkora akazi nta mushahara, ariko ndenganira ubwoko. Uwo niwe Makanika rero. Arambwira ngo uwo muntu simuze ngo ariko Imana iri hejuru. Ati ijuru rya ririmo. yabe naje umushoferi wanzanye ejo, twagiye kugera hano mu iki umuhanda umanuka ujaga idurayi, atangira kubona abantu bwinshi, arambaza ati yawe si wanduguze no wa Kongo. Ntagara ntiye ngo kwani ngo sasa ngo ni nini iki cabaye, ni mbese agiye kubaza gase niki cabaye. Ndamubwira ndi twapfushije intwari yacu, yari muri Kongo yayirwanirira abaturage, kwishira kwizana kw'abanyamurenge, kwizana amahoro, umutekano, akarengane ashaka kugaca. Arambwira ati ndabizi ko mwagize ibibazo iri iwanyu muri Kongo, siro tucana abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, mbese abatutsi bari muri Kongo muri este. Ati nazani ati hariho n'ibindi bice yumva ngo kama ngo ni noro ngo kama ni side, hose barabizi. Ndetse aranambwira ngo ibo ngo bashobora kuba baravuye ngo muri za noro za Kisangani, kumva tahaza atari ko twe twaje kera ino, niko tuza twumva amateka y'abasogokuruza ko ariyo bagiye baturukiriya muri Nile. Gwamara arambaza ati none uyu muntu ni umuntu umwe mugiye kunamira aba bantu bose? Ni umuntu umwe. Ndabwira nti si umwe, ariko tugiye kunamira nyine umuyobozi, bapfanye n'abandi ariko umuyobozi wacu niwe tugiye kunamira. Ambwira ikintu ca mbere, arambwira ngo ikiwa ngo iyi mambo tunaifanya ngo wakongo ngo kama hivi ngo tunafanya hii umoja hivi, ngo tunajenga umoja, ngo niba ngo ibi bintu tuba tubikora ngo aribyo biri mu mitima yacu, ngo twizere ko ico iriya ntwari yazize ngo tuzakigeraho cyane. Ndavuga ngo uyu ni umuhanuzi arahanuye. Kandi ngo mari twagiye kuva mu modoka, arabanza arunama arambwira ngo nimbaze ndeke gusohoka mu modoka. Ndabatse kubera iki? Ngo atekereje uyu muntu ngo yumva umutima urababaye. No, urumva rero si twe twenyine, ngira ngo no muri disikuru musore uriya mwana wa generale yavuze, yavuze ko hari abahema baryamye mu bitaro bagize tension kubera iriya nkuru, bari inshuti z'umuryango wa General Intwari yacu. Kandi tuboneyeho n'umwanya n'ukuri wo kubabarana n'abantu bose n'abahema. Urabona ko hariya muri noro abahema n'abarendu nabo bagira ziriya ntambara nka ziriya natwe zituriho za mayimayi na leta. Nibo bantu nabonye bagiye bapfa impfuzi zibabaje cyane, zibabaje. Abahema barapfuye, baratemagurwa, umuntu agatemagurwa nka kurya kw'abantu babatema, nka kurya kw'ababatema inzoka. Ikiremwa muntu aho gifatwa kuriya kigatemagurwa, umuntu bakamutandukanya ibice by'umubiri, bagatema amaguru, bagatema amajosi. Hari ahantu nabonye bagiye batema ubwana, noneho mbona n'agakecuru, ndaga niba kari gahingutse kivuye nko mu bijumba, agakecuru katazi politike, katazi urugamba, ndaga none ndi kare kazi utazi epfo na ruguru kakaka, bama bagatemagurira ku muhanda bamare baregeka aho ngaho. Narabirebye ndabikurikirana, ndabana ariko mana uko ibi bintu naryari aka karengane, aka gahinda, uyu mubabaro
na ryari ibi bintu mana. Ariko turashimira intare za Sarambwe, turashimira amadubu turashimira n'abandi bose bashigikiye iyi gahunda yo gushakira abantu amahoro kugira ngo abantu babashe kubaho neza baceho akarengane. Ariko kandi tunanenga utugara nukuri akagara ndakanenga. hari uwo nabonye mu kanya simuvuga ntaguciye mu ijambo. Iryo jambo naje mpanditekerezaho mu kanya mpandeba amasitati y'abantu abavandimwe barimo bunamira intwari muri Amerika. Hari umusaza umugabo uvuye kuvuga ubu nyine yakombe kurikirana wo hanze ngira ngo ni muri Maine. Mu by'ukuri nta nkuru igomba kwirengagizwa muri iki gihe. Muri ibi bihe turimo by'aka kaga nta nkuru igomba kwirengagizwa. Akamesaje gatoya uwandikiwe n'umwanzi cyangwa se wandikiwe n'undi muntu nk'umuvandimwe wawe ariko nawe agakuye ahandi, gaha agaciro, gatange hakiri kare kugira ngo wirinde ingaruka ziriya mesaje. Urabona abantu ko baravuga ibintu kuko abantu twese ntiduhagaze mu mukingi umwe wo gushaka amahoro. Hari bakidobza, hari n'abashaka ko bigomba kwangirika, hari bakidobza. N'ubu hari abantu batemera ko Goma yafashwe, hari abatemera ko Bukavu hafashwe, hari abatemera ko Buvira igiye kuvamo, hari abatemera ko Minembwe yafashwe. Izo strategy z'umwanzi zirahari, propaganda bagenda bakoresha. So rero nta nkuru igomba kwirengagizwa mu by'ukuri hano. Wategereye speech y'uyu perezida w'abasinzira muri Amerika? Nayitegereye. Nababaye yavuze ngo baramwandikiye ngo mwijoro baramubwira ngo ejo ngo makanika zicwa. Ni perezida w'abasinzira bivuze muri Amerika. Ababibonye bayibonye titwa tuvuga inkuru zo kubesha cyangwa se zitariho. Aravuga ngo ejo makanika azicwa. Urumvaga hari rero message nyine zitandukanye za zindi ziterabwoba zo kuvuga ngo wenda no kuduhobora imitima ngo yamabisuzugura. Araceceka nyine ntebe y'agaciro ngo mu gitondo koko aricwa. Message yerekana mu gitondo niko kuko waruvuza ngiye kungamira kandi wayimwandikiye ni umuntu bari kumwe muri mail, umuntu bari kumwe haribyo umunyamurenge wuzu utavangiye. None si iwe iyo message yayikuye he ivuga ngo makanika agiye kwicwa? Ni ukuvuga ngo yari mu bamugambanira. So ati uwo mupangara wuzi yarawurimo, iyo gahunda yarayirimo kuko ndi wo kwandikira umuyobozi w'abantu ngo umwandikire ngo tuvuge ntituzi niba makanika ari se wabo cyangwa niba ari umuhungu wabo, kuvuga ngo umwandikire umubwire ngo mwene wanjye ejo azicwa bwaca bigahita biba. Niko kuko rero message mugenda mwakira zitandukanye muziha agaciro, ahubwo message zutugara abantu bareke kuzirengagiza. Muziha agaciro iziri kuri YouTube, izikoreshwa ku matelefone bisanzwe nk'uko umuntu yo kwandikira undi, mureke kubiha agaciro kuko umwanza turimo. Mwanze gasuba kure atubesema duseseyemo kuragira ngo nuwakure ngo waduyi wako wa kwanza ni rafiki wa wundi ukuri iruhande ni ndugu yako. None ko uwo mugabo kwera wavuze ngo makanika agiye kwicwa, barebye uko bamugenze gutese ako naje gusanga buri kintu cyo kumena amaraso ni umuvumo. Ariko urundi ruhande rumwe ijisho ryakakwiye guhorwa irindi ngo ntitukiri muri bya bihe by'amategeko. Ni ukuri kw'Imana kubera ko none ko umuntu wambura undi ubuzima iwe aba afitiye impamvu yo kubaho. Birababaje nawe nta yindi mpamvu aba afite yo kubaho. Umuntu nkuriya usibye gusa ko nyine guhora biza bigora, ariko kandi umuntu yambuye undi ubuzima nawe ndi wakagombye kubaho. Wowe urabaho se? Ese ni Dawidi wabivuze muri Bibiliya? Ni Dawidi ni Salomo ninde? Ngwishorero rw'irindi. Ni yari amategeko ya Mose. Yazaye muri Bibiliya. Niba ukuye umuntu iryinyo nawe baze ryarindi. Niba ukuye rino ryinyo ry'imbere apana ndi bakuri ryo hasi. Bakure ryarindi bakuyemo. Ni rya ry'imbere nawe wakuye. Niba bamenye ijisho nawe bakumenya ijisho ryarindi wamenye mugenzi. Iryo si itegeko ry'Imana. Yari amategeko gari ku nyine turi mu gihe cy'ubuntu bwa Kristo. Ariko kandi ayo mategeko yake, ariko kandi umuntu abaye akoze igikorwa kibi tigikwire kwirengagizwa. Ngaho rebe abana babaye impfubyi, abanyamurenge turahungabanye, uteye ubwoko bwose agahinda, uteye ubwoko agahinda numara ngo we bakore kugume widegemze kubera ikisa.
ariko kuriya nabo bafite umuvumo. hari umugabo waravuze uriya mugabo camani yari muri Amerika namukurikiranye Sarira yavuze nijoro narababaye pe ndababara Camani avuga oya kuva aho twakiriye inkuru z'intwari yacu ko yatabarutse narababaye ariko nijoro none nasuye kandi kubabara ndasubira numva ngize agahinda gakomeye mu mutima numva uriya mugabo ahaye avuga Camani uburyo gahunda yari imeze nyine yo guhitana intwari yacu ndababara bikomeye cyane. So amakuru ntitugomba kuyirengagiza. Nibwo yari kuvuga ngo ariko ngo nta babyeyi ngo ko ababyeyi baciraga bageze bavuma abantu babavumiye ku gahera cyangwa babaciriye amacandwe mabi kandi akabagiraho ingaruka. Ati niba mudashoboye gusenga basi ntimwona bacira ayo macandwe mabi mu bavume basi kure baravumitse nibivume baravumitse kandi nabo nta mahoro bafite. Hariho ariko reka wenda kino naco nkivugeho turanenga abantu bakoresha platform zabo nabi. Harimo nk'abantu bagenda bakira amafaranga mu buryo bubi kuko si bwiza bakaza kunga mu kagara nk'umu influencer wifata akavuga ubusa ngo kuri ufite amahoro muri wowe kuko barayafite amahoro nta amahoro munyabyaha bo Bibiliya ni kwivuga turabyemera nta mahoro munyabyaha ariko kuri bo kuvuga biriya kandi iyo message yamugezeho kuvuga biriya buriya nturuzi ibi bintu byose uko bimeze n'ijambo umuntu wese yagiye avuga rirabitswe rirabitswe kugeza igihe tuzataha igihugu. Ese mbwira nk'umuntu uri mu kuvuga nabi igihugu camubyaye bene wabo haba mwitangira bwabo nabi agakerensa amaraso y'abavandimwe yameneka hariya kuri buriya butaka kabazagwe mu mahanga ubozotaha ariko ntawokora icyo gikorwa ngo namara azibwire ngo azotaha muri kiriya gihugu gutese hehe gute bene udashoboye kurwana reka base kugira amagambo mabuvuga gira ibyo ukora bindi ariko tuje kwivanga muri politiki utazi. Abantu bacu urabizi ko bakunda kuvuga bagira domo cyane bakunda kuvuga ariko ni byiza guceceka. iyo umuntu acecetse kurya guceceka byerekana ubwenge cyane buriya ni igikorwa cyerekana ubwenge cyane. Njyewe sinshigikiye akagara sinshigikiye abantu babi njyewe nshigikiye umunyamurenge wese ahava akagera uharanira amahoro ko bene wacu babicwa amafaranga akora go ifaranga ukaje kuvuga ubwoko bwanyu nabi wakabivuza ahubwo basi utari n'umunyamurenge bino twobyumva byibuza twovuga ati nyine uriya karabivuga si umunyamurenge nta sano dufitanye ariko iso n'umunyamurenge nyako n'umunyamurenge iwanyu ni murenge kurahavuga nabi. Ese ko tugiye gutaha uzoja hehe ni kibazo ariko waramanuza avango bamwe bazoza bafatirwa ku mipaka bamwe bafatirwa ku mipaka bibwira ko batashe uragira ngo uyu munsi abanyamurenge batashe ninde ese nkaho reka nkubaze nk'umunyamakuru abandi bose baratashe wenda hari amagambo mabi wavuze nojahe wosigara hano muri Kenya kubera ko navuze mabi no hasigara hasigara unezerewe abandi banyamurenge bahari kubura ukongira nyine wojahe kubura ukugira nyine uraje iwanyu warahavuze nabi. Nabonye uno mu mama wo mu Rwanda Ingabire Victoire yavuze neza ariko uramujehe wamutegereye namutegereye numva konda kontazavuga ari seriye ahavuga ngo tijewe rero namutegereye igana cyo nakirangije uko ndabona gusa kinyamakuru canditse titre intwari colonel makanika ngategera kumva nimba avuga nabi cyangwa avuga neza uriya mudamu namukunze yavuze ntese abanyamurenge ko muracika intege kubera iki twebwe umunsi rwambikana gutyo rugikubita rwigema ntiyapfuye abana bigaza basubira inyuma barakomeje intego aho. Ese n'indondi kandi yavuze ngo wapfuye ese no muri Uganda yavuze ngo mwebwe ngo intego yanyu ngo irama iburizwa mu kubera makanika yapfuye ati urugamba rushushe intwara nyinshi zazipfa tubari kumusoza twebwe Fred yarapfuye rugikubita ataranarase saso na rimwe
ariko umusaza yamuvuga gusa ngo songa intego irakomeza intego irakomeje tibarashe intego intego buri wese arayifite barashe gusa uwari bayoboye ariko intego buri wese yari muri mu mutima n'amakanika rero ko bapfuye ntitubivuze ngo nuko twishimye turababaye imitima imana yonyine izera mu mutima w'umuntu niza agahinda dufite kuri uriya mugabo njyewe simuzi ntaramubona ariko gusa nakundaga ubukristo agira ukuntu yaramera yaramukristo twabuze umukristo ejo pasiteri revera Bizimana arigishije ni inshuti yanjye ndamukunda cyane azabwiriza neza ngafashwa cyane agira amagambo meza yasomye ririya jambo rya ziriya ntwari za Dawidi ariko wazamuzanye hano twamuvugisha tukumva byemeye akaza yasomye ririya jambo ry'intwari za Dawidi uburyo bumvise afande wabo ngo ahaye yifuza ngo amazi yo kwiriba ry'i Betelehemu ngo barabyumva ahaye abyifuza akaba ati icomba umuntu wonsomye kwifuza gusa icomba umuntu wonsomye ku mazi yo mu minembwe tuvuge ku rugero icomba umuntu wonsomye ku mazi yo mu mibunda ariko uzi mu mibunda inzuzi zibaho ariko ubundi urahazi iriya ruguru urahazi njega ndi umunyendonda amazi yo kundonda agaza konje no kuyoga byagaza bibigambara aba n'imbeho nyinshi kandi baje kuyahiza nk'umuntu w'umushitsi uhagaze bwa mbere bakama bayashusha cyane amazi bashika muri dushe ugahagarara y'amazi arashushe ntuyikozaho ndibaguheza konje ari umugabo wansekeje yari hakurya arambaza ngo ariko ngo uruguru mwabagaye nati je ndi umunyendondo niyo sokura hanze so urumva rero noneho ngo bari abasore babyumvise baravuga ati afande yifuje iki kintu ni nka biriya afande wacu yavuze ijambo aravuga ngo nta mugabo ugomba kuba mu nkambi ariko yavuze ibintu biremeye nta mugabo ugomba kuba mu makambi aravuga nyuma y'uko nyine asezera agenda yari kuvuga nyine amagambo nyine ya nyuma abantu ntibobimenya aravuga ngo abasore bose bagomba kuzamuka ari amadubu ngo bakanyanyagira kuri ya misozi ngo bakayuzura hari amadubu kandi dubize fata mu ijosi gusa no ntiziniga ngo abasore bahita bagira cyo baravuga ati ntidubishoboka afande ntiyo kwifuza amazi ngo tureke kuyamuzanira bahita banyemerera baragenda bonyine batanga ubuzima bwabo kugezaho bagera kuri ya mazi barayavoma barayazana ngo ayitegereje gutya yarebye gutya aravuga ngo aya n'amazi y'iriba ry'i Betelehemu ngo abwire abasore ngo sinoya nyanguye mbasa n'unyoye amaraso yanyu ubu twari mu ngaragarije binyeretse uburyo icya gatanu novuga aho ngaho tugomba kuva mu isi nta mateka nutasiga amateka uzasiga imigani yes ako kantu nakabonye hanze ngo nudasiga amateka ku isi uzasiga imigani nyakugenda yaravuze ngo akunda ibintu bitatu akunda Imana akunda ubwoko akunda imisozi igihugu yahariye kurumva bari abakobwa nuko Imana ubishimire uzabarinde uzabafashe bazagere ku ntego yabo rwose bari abakobwa banteye ubwoba uzi ko nababonye mbaza umuntu wabashyiraho bano bana b'abakobwa bagiye ruguru hari n'abandi bariyo baba batangira gukora akazi harabona abonye amafoto yabo bari muri military wa mukobwa washizeho ese ni wamushizeho neza namubonye bari muri military umukobwa uberewe n'ibere araberewe neza ese ibere abantu baracayibuka ibere abantu ni regeza kano kari ahantu ndagira ngo kabere ni regeza nabonye yaberewe araberewe cyane kandi abakobwa bazabirwa na uniform abakobwa bazabirwa nukuri uniform ku bakobwa baza babirwa bimwe biteye ubwoba turabashimiye abantu bafite uwo mutima n'abandi bagume bawumve n'abandi bagume baziyumvemo dutabara none se Esther isi yari umukobwa ntiyatabaye abayuda ntibashira kandi intego zo kubamara zari zihari zari zubakizwe systeme yo kwica abayuda bakarimbura wonka wese bagakura akama bakubura ariko Esther yarahagurutse ari umukobwa turashima Imana ko tubona aba Esther b'abanyamurenge twababonye ba Esther Imana ibaje imbere kandi Imana izabakoresha iby'ubutwari hari wambwiye ejo umukobwa w'imyaka nka 20 kudatabara ndavuga ati nzotabara mu bundi buryo njewe
ati njyewe ndaye hano ariko simpari Mm. kandi aranasa na nyina ati ariko ko numva gusa umutima uhaye nkomanga genda nawe ufata imbunda byibuza bazonanshingure amaraso yanje yamenekeye hari umusore ejo wambwiye arambwira ngo ikintu ngo camunejeje ngo agaze asenga ngo Imana ngo itaje ryiwe itaje uraryoka icyifuzo itaje ryiwe ngo azasenga kuvuga ngo ntakagwe mu mahanga amahanga arahanda ngo akabwira ngo yigeze kubwira n'ababa bati nimubona Imana ariko yabipanze nkagwa mu mahanga basi muzi yaranje umurambo wanje mu jane mute ku butaka bwa Kongo ati none ubu ndizihiwe nari maze kubasengera mbaremesha ko Imana ico yavuze ni umurongo mwiza bagiye kwirwanaho bagiye ari amadubu bagiye gutabara bagiye gukomerezaho aho umukingi afande yari afite bamahakomereza hanyuma ndabasengera ngo amararaza arambwira ati ndanezerewe ko nubishe igikorwa nifuzaga Imana ikingejejeho mbona arizihiwe cyane ndamushimira mu by'ukuri n'abandi bose turi hano ko turabaganiriza ndabizi ko mudukurikirana muri benshi rwose muzumve hari n'abampaye ibyifuzo ngo mbasengere ndaza kubafatira umwanya bari hanze muri za Amerika muri Canada benshi bariko bampamagara abasore b'abanyamurenge nabo bashaka kuja mu madubu bakambwira ati dusengere turashaka kubona ibyangombwa tugende turashaka kubona ibyangombwa tugaruke ati kuko turumva ubuhunzi is enough birahagije guhunga imyaka twahunze imyaka irenga 40 tugomba gusubirayo uzi ko abantu bahunze imyaka irenga 40 kandi je nkavuga ngo turi muri cyagiye cy'Abisiraheli Imana yarababwiye irababwira ngo imyaka 70 nirangira ngo hakagira abantu baboneka imbere y'Imana mu cuho c'umurimo w'Imana bakaja kubaza Imana ibihe uko bimeze ngo Imana izababwira ko igihe cageze cyo gutaha kwigihe ari none ba Daniel barahaguruka kuri ya Daniel ni nka Fante Peace afande Peace Imana imumugisha kuri ya ni nka Daniel kuri yari mu gihe karabaza Imana ko igihe cyo gutaha cyo bari kingiki Daniel niyo mpamvu abantu bagomba guhaguruka mu mikingi yose ba Daniel bahaguruke ba Esther bahaguruke ba Mordecai bahaguruke ba David bahaguruke amadubu bahaguruke abanyamasisi bahaguruke M23 ikintu mbonye abanyamurenge bahaguruke turwanye Hamani watumanikiye igiti cyo kuzomara no kubambaho bazokikubambeho cyane naje ndabivuze mu izina rya Yesu ngurucira mu kasoro gatwara harya ndi mugatwara nyako iyo migani y'abakera ariko Hamani agomba kubamba mu kirangantego cacu hagomba kuba harimo ijambo idubu Hamani wahagurukiye kurwanya M23 ico giti Hamani wahagurukiye kurwanya abanyamurenge ico giti iyo migambi izogusubira Hamani wahagurutse kurwanya M23 twirwaneho ico giti bazokimanika iyo migambi izogusubira izo cyane izo ari wowe uzofata rwose ikadusoza twosoza kandi turaganira kandi twonakomezaga amakuru turafite amakuru sazabura yo kuvuga n'ubu ngubu tuwarambura bibira twoguma twigisha yo kuvuga ariko dushoje kuri iri jambo ryiza muhumure Hamani azotsindwa niwe uzomanikwa Hamani igisekeje igiti yagiye gutema mu kibira araza aragishinga bazokimushingaho Hamani azomanikwa Hamani ariko turabafite umuntu wogira umugambi mubi ngo Imana ushigikire gute kuko muri Yeremiya 29 no ku murongo wa 11 Bibiri zivuga ngo erega ngo nzibyo nibwira kubagirira ngo si bibi ahubwo ni byiza ngo ahubwo ni byiza ngo na amahoro ngo mbaremo umutima w'ibyo muzabona hanyuma nukuri ejo hacu ni heza nzibyo nibwira kubagirira si bibi ahubwo ni byiza kugira ngo mbare mu mutima wibisaza ndabakunda kuva nakitwa njewe nibwo ndirimbye uraririmbye kuva nakitwa kandi uririmbye neza bikomeye no gusa no konta senti yari ari kuririmbye neza aho yaye umugabo yaravuze ngo senti ngiyo bayakisha bazasobaganya
ngo kandi ngo akagira ritime ngo idahari. undi nawe yaravuze ngo ndazakenera kuyumva ngo azakenera ngo bayicurange ngo ayumve ari mu nzu ngo ntazayumva neza. Hari umuntu bocurangira senti akamata ritime. Undi nawe yaravuze bwa mbere giseruka gutya ngo ariko ngo abazungu banane kugakora ngo akaradiyo kangana gutya ngo azagatwara umupfu ngo aragiye inka. Ariko bwoko bwacu nshuti z'abanyamurenge muhumure mukomere muhumurike urugamba ko rurasoza. ejo hacu ni heza. Ejo ni heza. Ejo ni heza rwose turahareba kandi n'afande yaraharebye cyane. turi mu cerekezo. Witegure gusiga inkuru nziza imusozi tuhasiga imigani. Amahoro mu mutima, amafaranga mu ikofi. M23 oye tukirwaneho oye. Amadubu oye. General Rukunda Makanika Michel, Imana ikomeze guheruka dashira kandi uri imitima yacu ntakizagukura mu mitima yacu. Tuzakunde tukundire n'abawe dukunde kandi tuzahora tukwibuka itariki 19 kuko ndi wapfuye z'ukwezi kwa kabiri. Ni amateka y'isi mu banyamurenge n'inshuti z'abanyamurenge. Izo tariki ko zizirikana n'abakunda amahoro yose. Mugiriye byiza mukomeze munogerwa na gahunda zacu kandi mukomeze munasengere abana bafite imitima yo kwirwanaho. Imana ibahe kandi Imana ikomeze barinde. Imbere yacu ni heza. Murakoze cyane imigano yose nakagaruka. Ciao ciao, bye bye.